ubushobozi buduhindura siko ubushobozi buhindura cyangwa butransfoma ubuzima bwacu siko dusome muri matayo igice cya cumi n'icyenda umurongo wa mirongo no no igice cya kane umurongo wa cumi n'icyenda gushaka umurongo wa mirongo ibiri cyangwa duhereke umurongo wa cumi n'umunani haravuga ngo aciye iruhande y'ikiyaga kigali abona abavukana babiri simoni yitwa petero na ndereya mwene nyina ngo bare ko baraterera urusenga mu kiyaga kuko barabarobye arababwira ati ntimukurikire nzobagira kuba abaroba abantu baca barareka insenga baramukurikira amenyo ndashaka guhagarara aka kantu kavuga ngo nkurikira nzukubwira kuba Amen. iri ni jambo yesu yabwiye petero na son frere ndereye ubavugana ndereye ariko ndashaka kuvuga ngo iri ni jambo batwereka yesu yabwiye izi ntumwa zibiri ariko ndashaka kukubwira ngo iri ni jambo riri ku buzima bw'umuntu wese ari muri iki kibanza n'utari muri iki kibanza yesu arahamagara umuntu wese siko yesu arashaka umuntu wese yesu arakunda umuntu wese kandi ndashaka kukubwira ngo guhamagagwa na yesu guhamagagwa kwa yesu gukurikirana n'isezerano yesu yabwiye aba bantu babiri ngo nkurikira barabarovi ababwira ngo nkurikira ndabagire abarobe abantu siko ariko ndashaka kuba kuri ijambo ngo nkurikira ndakugira kuba isezerano rya yesu iyo duhamagara cyangwa ahamagara ubuzima bwacu ahamagara ubugingo bwacu ahamagara umuntu wese ari ngaha yesu nta na rimwe sinzi ko murabona ko birabashikira mu nzu iwanyu ugasanga nk'umuntu ari mu gikoni cyangwa ari ihehe araguhamagaye rero ukaza sa reka ntihenze cyangwa reka siko ariko ndashaka kubwira ngo nta muntu n'umwe adahamagawe na yesu kandi nta muntu n'umwe yesu ahamagaye yihenze kandi ndashaka kukubwira ngo yesu ntaguhamagarira ubusa ariko aguhamagara kuko afite umugambi ku buzima bwawe haba ikindi kiryoshe kandi nicyo kintu ushaka kwansisita ko uyu munsi mu izina rya yesu mpemuye aho umuntu wese ari ngaho kugitahura ikindi kintu kiryoshe kandi twihenze ko kenshi cyane kandi n'ubu tukicihendera ko kenshi cyane rwose no pesize mvuga ngo mu baporoti cyangwa mu bakizwa eroro nini twagize ukwihenda kunini twagize kuri iki kintu ni uko ngaha yese avuga ngo nkurikira hama hamawenyura akivugira ngo jewe ndakugira kuba ariko ikibazo kinini cyabaye mu bwoko bw'imana mu bantu b'imana nca nke ngo n'abavugabutumwa benshi bavuze ukutariko ni uko kenshi umengo batubwiye ngo nk'uko uwo Yesu yavuze ngo yahamagaye ngo nkurikira hamaniwe ahiza kunkurikira wongere ube nshaka kuvuga ngo ejohe nini twagize mu buzima bwacu ca nk'abavugabutumwa benshi baduhenzemo ndaguma mpresiza abavugabutumwa kuko mu mbabare ni uko nzi ko iyo ejohera yarabaye cyane kandi malo hezo haguprodwiza iciza mu bwoko bw'imana iprodwiza kwiyagiriza mu bwoko bw'imana kandi kwiyagiriza ntikuva kuimana kwiyagiriza kuva kuri Shetani kugira ugume wicinyitse rero ikintu cyakunze kutwica ni uko twibagije ngo yesu kera nk'ikizwa nahora ndacmvira icyo kintu cyane ndamaze kukivuga ngaha kera nk'ikizwa nahora numva abantu bavuga ubutumwa bakavuga ngo nimba warananiwe waragaragaje guheba uhebe akabore bikakunanira ngo waragerageje kenshi ibiranga ngo birica ubuzima bwawe ngo ngwino kwa yesu ngo yesu arashoboye kuguhindura cyane ngo nimba wari guheba urumogi nimba wari guheba ubusambanyi nimba wari guheba iki ngo ngwino kwa yesu ngo yesu ngo araguhindura ariko rero nkabona ikibazo nshakunze kuba nikiriye jereweje tujuru yuriya apresiyo namwe nimvira yuko hari ukuntu umenya nkiri hanze ya yesu abavuga ubutumwa babuvuga mu buryo bwo kundesha babuvuga mu buryo bwo kundiraga babuvuga mu buryo bukumbwira ngo ibi byarakunaniye nimba byarakunaniye ngo ino kwa yesu arakubohora ibi byarakunaniye nimba byarakunaniye ngo ino kwa yesu aragutabara hano barampa yesu barampa icizigiro ndavuga ni aho hari umuntu ashobora gukiza no kubohora ubugingo bwacu hano ndemera ndatera iyo ntambwe ndaza kwa yesu ariko umenya ngo maze gushika indani ba bantu bahora bambwira ubutumwa bwo kumbwira ngo ninze ninzeyesa mbohore jeri urempuresiyo y'uko gushika gushyikindani banyugaraniyeyo bimeze nka wa muntu uramaze kubona abantu barimo baraguhana akuminya akaba yamaze kugufata neza ngaha rero amaze kugufata neza ngaha agatangura kukubombarida aguha amabogisi murabona jete ujuri reppuresiyo nk'uko umengonkiri hanze bambwira ngo ninze yesa mbohore ariko shitsi shyikindani batangura kunyagiriza ntangura kumva umengogo urakijijwe ariko uraba ingena umeze urakoze isoni imana urambike ibara ubwoko bw'imana ibintu byinshi nk'ibyo oye rero nkumva haraje ikintu uca ukuzazaniye ko none nkiri hanze byari bisanzwe byananiye kandi igihe byananira mwambwiye ngo ninze kwa yesu yesu arangira kuba hamashitsi ndani ntimwasubira kumbwira ko yesu angira kuba ahubwo mutangura kunyagiriza nk'uko umbe ubu warashitse iya range wigire kuba rero rero ukumva umpengu ni nko guhemukirwa ni nka tayizo murabyumva ariko ndashaka kukwivuga mu buryo butomoye bwumvikana ndashaka gukosora iki kintu ndashaka kukubwira ngo humura si Yesu yaguhemukiye n'abaporoti bamwe bamwe batabitahuye babivuga uko utari ko bikagutera kwiyagiriza ariko by'ukuri Yesu yadutumye ngo tugende kwamamaza inkuru nziza amina yesu yadutumye ngo tujye kwamamaza inkuru nziza nimba ndisase kuza kukubwira inkuru nziza iyo nkuru nziza ari ukukubwira ngo uwo yesu arashoboye gukiza kubohora ubugingo bwawe akagukura muco wari uri akaguhindura akagutransiforoma akakugira kuba icyima nayo yakuremeye kuba mu bugingo bwawe amina amina kandi n'ibyakogwa na yesu aho mu nyuma ubuzima bwacu buzamenya kwicubahiro cya yesu ariko nimba ari ibintu jewe nikorera ndashaka kukubwira ngo nina nabishika ko nimuze ngo icubahiro nica cya yesu paha polo itese nzobiemera ariko nzobanze kwicubahiro nicanje ku maheforo yanjye n'amadisipurine yampaye kumera gutya ariko ndashaka kuvuga ngo yesu nicyo gituma yavuze ngo nimunze abarushe n'abaremerewe ndabaruhure ndashaka kukubwira ngo nimba yesu yaravuye mu ijuru agaheba icubahiro agaheba ibyiwe byose nuko yari abizi yuko mwebwe atabyo mushoboye yari azi yuko atavuye mushoboye kwikiza atavuye mushoboye kwibohora atavuye mushoboye kwihindura iyo mubishobora yari kuguma mu ijoro akabakoca akababwira ngo areziva azihivuze ariyarive ariko nimba yarahebye byose akarekura akaza ni uko yari abizi neza adakekeranya yuko ataca mushoboye sonruye hamba aza kubibakorera kandi ndashaka kubabwira ngo ntiyabibakoreye ngo abikore ku musaraba bigarukire ngaho ariko ndashaka kuvuga ngo kujya yamanutse akaza ku musaraba niko aza no mu buzima bwawe akakubwira ngo mbisa rero ndabikore reka ndababwiye ikintu kimwe hariho ingeso naho ho guheba kera nk'inkomezi zanjye rero nkagerageza bikananira nkagerageza rimwe yese ubwiwe aranyibwirira ngo elegade ni ibyo uri kuragerageza ni uko nyine wahora ubigerageza kera utarakizwa kandi ntabyo wigeze ushobora ntiwibagereho ngo wavuye mu isi ngo uje muri yesu ngo kugira usubire kwigerageza kwa kundi ngo seti fu wasi ngo wibaze ngo urabi shiuke ari wowe ugerageza uzo yobego ariko ababati byibande kangewe nkabikora mu buzima bwawe ndabikora neza kurusha ikintu cyose co kubaho n'ikitarabaho nta ntanakime kirika paburo yo guhindura gutransfomu ubuzima bwawe ngo bube nkuko jya wenububwira bisigura ngo umuntu wese akijijwe ategereza kugera ahantu aho areka ahitamo ko wenyine ariwe ushaka kwihindurira ubuzima bwiwe ko ashaka kubuha abakizwa ngo babuhindure ko ashaka kubuha pasiteri ngo abuhindure ko ashaka kubuha sosiyete n'umuco na kirutire y'ikirundi ngo ibihindure canke akavuga ati ngira ndaburekere yesu abugire icyo yari yaburemeye kuba amina amina kandi ndashaka gupresiza ngo nta muntu n'umwe muri twese iyo tuva tukagera aho tuvukira aho twakuriye aho twarerewe ndashaka kubabwira ngo nta muntu n'umwe muri twese adakeneye adafise iyo beso adakeneye kuba taransifome paul senyor nta muntu n'umwe muri mwese adakeneye guhingurwa n'imana ijambo ry'imana ritubwira ngo imana iriheza ibona nta mugororotse n'umwe ndashaka kubabwira ngo ibintu hari ukuntu twama tuvumva mu buryo bw'amabwirizwa siko hari igihe twama tuvumva mu buryo bw'amabwirizwa ariko ndashaka kubwira ikintu kimwe imana nimba yararabye ikabona nta mugororosi n'umwe ahari ikabona twese twaracumuye kandi ngo turi purive de la gloire dodu twese twaracumuye kandi bidukura ku bwiza bw'imana reka ngira kubivuga mu majambo yumvikana y'ikirundi mu ncamake iri jambo ni ukuvuga ngo mwese iyo muva mu kagera ababa muri ino si siko aho wavukiye aho wavukiye aho ariho hose mwese mwaronone ndashaka gusura mwaya majambo kumbure baragukomera amashyi wanyu kumburure umwana yamye aba wa mbere mu ishuri kumbure umuntu yarezwe neza kumbure umuntu muri sosiyete bashima kumbura afite ibyiza byinshi wumva wakubwira ariko ndashaka kukubwira ngo ijambo ry'imana riravuga ngo mwese mwarononekaye kandi ndashaka kubabwira ngo uburyo mwononekaye ni mwononekaye uko ariko kose ariko ndashaka kubabwira ngo uwapanze uko mbwene mwononekara baswe uwabipanze ni satani kandi satani akoresha iki akoresha isi isi turi ko turavuga isi tuvuge iki ni sisiteme yitwa romonde ihari kugira yo none isambure yice umuntu uwo ari we wese rero itangazo nshaka kubabwira n'irihe ni uko na ho waba uri umupazoni na ho wari umushinga ntahe ashimwa n'abantu bose ndashaka kuvuga ngo ijambo ry'imana ritubwira ngo bose barononekaye kandi nganda kubwira ikintu cyerekana ko wononekaye ndashaka kukubwira ngo uko imana yari yarakuremye wewe kujya kuntu imana yarabyihekeye ku kurema ikishima ikavuga ngo yabigize neza si ibyo turi turabona kuko reka nabwo ikintu kimwe umuntu afabrika ikintu tumenya ubuhinga bwiwe ubukuru bwiwe ubwiza bwiwe turabya igiko icyo kintu yafabritse si urabyumva wewe mu buryo imana yari yarakuremye yari yakuremye mu buryo abantu bakubona bakabona ubwiza bw'imana yari yakuremye mu buryo abantu bakubona bagatangazwa n'ubunini bw'imana yari yakuremye mu buryo abantu bakubona cane babona baku ubuzima bwawe bakumva barakunzwe n'imana ni atani ico muvuganye kuko baiko barakuraba rero nico gituma ijambo ry'imana rivuga ngo bose baracumuye kandi baca baba prive de la gloire de dieu rero uburyo twabaye prive de la gloire de dieu ni kuvuga ngo twabaye prive de la gloire de dieu mu buryo twebwe tutaba tukibona ubwo bwiza bw'imana ariko twanabaye prive mu buryo de la gloire de dieu mu buryo tutaba tukimanifesta iyo gloire de ieu mu buzima bwacu rero ijambo ry'imana rivuga ngo bose siko kandi ijambo ry'imana rikongera rikatubwira ngo uwuvuga muri mwebwe kwa adakore icaha ngo abagize imana umubeshi kuko imana yoyivuga yariwejiraraba mu isi irabura umuntu n'umwe agororotse haba ikindi ikongera ikavuga ahandi ngo hariho benshi bibaza ngo wego jove biyeme ngo nanjye ngo ndafite utuntu nkora ngo nanjye ngo ndacumura ngo mugabo kameyeme ngo ntuwongereranya na ba kanaka jwc uku niko kenshi dukunda kwibwira ngo irabiraduhumuriza ariko ijambo ryimana rivuga ngo uwavuze ngo ntiwice niwe wavuze ngo ntukabeshe siko bero nimba yaravuze ngo ntukabeshe akongera ukavuga ngo jesi ntiyica ngo jewe ndabesha gusa umviriza ngo uwavuze ngo ntiwice niwe yavuze ngo ntukabeshe kandi ngo nimba utica ariko ukabesha ngo uba urenze ku byagezwe by'imana kandi ibyagezwe ubwabyo bikavuga ngo urenga kuri kimwe ameze nk'uwarenze kuri byose bisigura ngo nawe wawundi ahenda umubebe asohotse agiye ku kazi wa mubyeyi asigaye muhenze ngo ndakuzanira imbombo kugira ntarire nawe nyene yacumuye nk'uhejuru kwicana none mpumvu mugororotse iyobane rero ijambo ry'impanuka reka tubwira ngo twese twaracumuye kandi turi purive doraguruwa dojye amenyo twese twarononekaye ikintu ushaka kuvuga ariwo mubyerekeye gucumura kidukomplika cyane rwose kidukoroga cyane rwose twafashe ko kandi kikadukorogera ubuzima kubera ko twagifashe ukutariko nafapasiye ko isi yaravuze ijambo ryiza reka rigisha ngaha nimba ntiyenze na za yaribuze yaravuze ngo ntucumura umunyabyaha kubera ucumura ahabwa ucumura kubera uri umunyabyaha rero ndashaka kuyasita kuri iri jambo ry'ukononekara mwarononekaye ntubwire mugenzi wawe uti warononekaye oke basi ntubwire mugenzi wawe ibwire ngo warononekaye kuko ndabizi ko ubizi neza inge wononekaye ndashaka kubabwira ngo kononekara kuko ijambo ry'imana tubwira ngo memere saje imana ngo ibafatira muri sajese yaho ikabona aho bipfuye ibyabo ndashaka kubona ngo kononekara kubona twarononekaye nibyo bituma dukora ibibi kuko ntawe ushobora gutanga icadafisa gusa be mubyinjiyemo mukabyiga neza kugeza ku mabwirizwa noneho amabwirizwa y'imana ngo ntukore ibi ntukore ibi ntukore ibi paul ariko arayasigura avuga ngo ngo ntiyari ahari kugira ngo muyakurikize kuko ngo yari inzi ko mushobora gukurikiza ariko ngo yari ahari kugira ngo ademontre kumure abanyabyaha kuko iyo atahaba nko kwiha ko ariko arahari kugira akwereke ibyo urenga imana itashaka kurenga ko hamubimenye kuri umunyabyaha rero kononekara none kara niko kwa gukora ibibi kandi ashaka kuvuga ngo kononekara twavukiye muri sisiteme mwizi yonona tubishyikiramo otomatike mato yononekara baratwonona jemura mvuga nti uko umuntu akura niko agenda yoronekara nkaba bebe bakiri batoyi kubera nabo bakivuka iyi sisiteme yonona ntirabonona rwose muzibara wa jemura ndabona umuntu umwe ajya agahagarara imbere akaba afise umubebe abari imbere yanyu gutya agatangwa ku giterura kigatwenga umuvugabutumwa ari ngaho imbere aka giterura kigatwenga utuzangano bose atari umwekarara muvugabutumwa bose bari gukora yicaye cyane nawe ntabwo ari mwana karacara imwe baracaza sibwiriza bw'imana kononekara ni ko kudutera gukora ibibi uburyo twononekaye ko ndashaka kubabwira ngo twarononekaye kandi twononekaye mu buryo butandukanye twononekaye mu buryo butari bumwe nisho cyo gito uwo abantu benshi ngaha barakunda kuvuga ngo ya vrema nanjye nahoranabivuga imana umunsi umwirangosora ndakunda kuvuga jean jesuitesport umuntu agira iki nanikambwira imbehe hajyiye uvuze ngo ndisuport uba uri kuvuga iki kandi ikambwira ati tena urabivuga ukabyishimiriza kuko ahamwe sura zimwe nimwibwira ngo ngo ndafise amakosa ngira ngo ngo ngabo vrema umuntu yubahuka abapolisi yitwa ngo akubahuka kuwe ubu bizaya ari ikintu kimwe ibyo ukora si ibyo akora ibiba ukora si ibyo biba akora kuko nawe ibi wakora si ibyo biba ukora we ariko ndashaka kubabwira ngo ibi bibi ari byo byose ukora warononekaye kandi wononywe na shatanu nawe nabikoreshwa n'uburyo yononekaye kandi yononywe na Shetani rero nimba wibaza ngo ibyawe biratuma ndagira ndaguhe buzina kubwire ngo nta cyiza kiva kwa shetani nta bituma biva kwa shetani ndashobora kubona ngo ibyo ibyo ari byo byose ntaba nabwiye abantu nti nimba imana yaratubwiye ngo shetani yazanywe no kwica no kwiba no gusambura ikintu icyo ari cyo cyose ciwe ubitse muri wewe we umenye ngo nta bikoresho byo kubaka satana fisa ibikoresho byiwe byose ni ibyo kwica ni ibyo kwiba ni ibyo gusambura bero ibyo kubitsa byose ntibikwica ntibikwiba ntibigusambura kandi ibyo kubitsa byose ni ukubwira ngo ntibyaheza gukora akazi ka vitiyo arabyizeye yuko biraza no gukora ku mugore wawe biraza gukora ku bana bawe biraza gukora reka mpuresi y'iaka kantu naho katarimo mu bintu rero kwigisha harakunda kuba impari tugaharira mu bantu b'imana bakavuga ku kintu kerekeye umuvumo siko mu nyibutso nyine akigira kirekire nshaka nk'ikirimo murumva bamwe bakavuga ati ''yesu mu byo yapfiriye yaratubohoye imivumo yose'' urabyumva ariko kandi akavuga ngo ''shangwa ya hari imivumo ngo ibibva ko abasogokuruza abandi ejo joseph murabyumva hakaba impari ariko icyo nshaka kubabwira ni ikihe'' yesu mubyo yatubohoye yaratubohoye imivumo yose siko yadukuye ko imivumo yicaha ariko ndashaka kubabwira ngo uko nukuri kw'ijambo ry'imana ariko ndashaka kubabwira ngo uko kuri ifoke gucika heya riteye ubuzima bwawe kuko ni utacika heya riteye ubuzima bwawe ngwiyandanda mbabwire ngo muri iri shengero rya life center ahanye ne sinja kure ahaturi ntirigwa mbona bakizwa imivumo yo guhera kuri bana igenda ikurikirana si n'ivyo reka ndakubwira ikindi kintu ndashaka kuvuga ngo imivumo ihera ntumbaze hehe yondi ko ndavuga imivumo mwibaza ngo ni ibintu biri biri sipiritu were bya hatari ariko ndashaka kubwira ngo urashobora kuba wabyawe n'umubyeyi yumva ko yanswe wanakanda utempo kako wewe ntushobora kumenya ko yumva ko yanswe nuziga ituma yumva ko yanswe nuziga ituma yavivye avekica ukintu ariko uwo mubyeyi arakigukomineka kandi ashobora kuba ngo iyo barekora reba ko ntabyo mumenya ariko ndashobora kuba ngo iyo biyiza muhora mwibaza ngo ni ibintu bito ariko ndashobora kuba ngo ibyo mwibaza ngo ni bito biradeturiza ubuzima bwanyu ibararikagwa ukibaza none ko aba bantu bakijijwe ko gusenga ko bamwe batwara abana babo mu misa tukabona bakuze ari abantu basenga bigenda gute k'urubyaro rwe rusambutse juska sopoa uko iyo none agakiza twahawe mu buzima bwacu nta pawa nta nkomizi nta kapasite gafite zo kugira ngo dutransmeta ibintu bizima mu rubyaro rwacu nta rugo rubyaro turubona ruri urubyaro eki ribure rukomeye agakiza nta nkomezi gafite aho bamwihanda babwira ikintu kega benedana ibyo muri byose uko mwononekaye uko ariko kose ndashaka kubwira ngo ntibyakozwe n'umu amatora ntibyakozwe n'umupetijuweli ntibyakoze n'akantu k'akarofa ariko ijambo ry'imana rimwita ngo romana hano hejuru y'uko umwita ngo romana rimwita ngo ni se w'ibinyoma byose we muzi ngo murabeshe muzi ngo muramufungike iwani muzi ngo murazi ko akagenda mbe ngo murama petijuweli mbere y'ibyo munsi mu bijyanye n'ibibi byose rero arabarekipera guhera muri hehe akonona agasambura kandi agenda biye ngo satani asambura avec précision nico co gituma tudasambutse co kimwe satani asambura avec précision ubuzima bwanyu arakuraba akabona ingene wagabiwe akabona icoimana yadepoje muri wewe akabona ico wovamwo n'ico wokora wo nawe akavuga ngo kuri uyu reka ntumberetse hajya nyene reka nkubite hajya nyene reka ndahasambure reka ndahice reka ndamumare kugira ngo n'umunsi azoko kwibwira ngo arabyuya gatwe we nyirazo bwati wapi habiweze kane rero akagenda dusambura twese mu buryo butandukanye nicyo gituma rero amabwiriza aje kutubwira ngo kora iki ni nko umuntu wavunye amavi siko ukamuvuna inkokora ukavuna amagufa yose hamugashobora ngo we ngo haguruka ngo utambuke neza ugororotse haba iweze kandi n'aho agerageza n'aho abyuka n'aho mu ingufu n'aho agira efuaho n'aho abishaka n'aho ashyiramo umwete ntibishoboka kubera yuko yarapfunaguritse icyo akeneye ni ukuba resitohe ni ukuvugwa agakira kugira ngo ashobe gukora ibyo bintu amina rero ibi abakizwa benshi barabyihenda ko ugasanga baragwanye barananiwe bari barikwirupabirije baragize nta mpankoriki nta mpankoriki kubera ikuri konsantere ku cyaha erega icyaha si yo porobeme ubugwayi bwawe niyo porobeme kuko uburwayi nibwo bugutera gukora icyaha reka mvuga akantu wenda kuvuga munsi umusazi aseka ikibazo coheye aseka ikibazo cyo mu mutwe none wabwire umusazi ngo nakora ibintu by'ubunyabwenge nayo ikatabwira umugenzi wanjye ase mama wiwe agwaye mu mutwe mugabo ntiyemere ko mama we agwaye kuko biragoye kwemera ko mama we agwaye mu mutwe siko rero yama mu ngorane yama mu bibazo yaba yababaye yidodze imwe namubwirantije ntabwo iri kintu ntibaza ubwo iyo cyose utazuba uremera ko mama wagwaye mu mutwe uzo kwa mama ngorane kuko utemeye ko agwaye uguma umudzezi ibintu by'abantu bazima kubera ibyo bintu mugege ntushobora kubizeza umuntu agwaye mu mutwe urabizi nawe rero n'uwabimudzeza yaba akora amagafi rimwe yasanze yamupanga iyi mupangu azana abantu biba umwana wiwe baramutwara umunsi utambwira ndakwinginze ubimenye ubyemere biragoye ariko mama we waragwaye mu mutwe kandi utabyemeye bizagombaye gukoroga mu nyuma yambariye ngo guhera umunsi nemera ko mama wandu arwaye mu mutwe nararuhutse kuko ngo nararetse kumushavurira naramenye ko arwaye ndamugwaza ndareka ko ndamugereza ibintu by'abantu bazima abakizwa bari ngaha mukunze kwa kwemeraho mugwaya muranatinya kuharaba muranatinya wafate mupereferara kubishyira muri kandire mwita kwizera ariko se mpe mpa kwizera nugufi yari akayiyaritse mbwira Imana ngo mbana nk'inzigi mbana igacu mbwira ngo ndabiguke izo atari nibyo wemera ko ugwaye mbanavuga none nimba akanshe muri etaje kubera ko ndabiguke jesha kuva aho kutabyemera simbiraho gukira haba imana ikamba zose kwemera kubaka inzigi abakizwa muri ngaha murishwe no kutamenya no kutemera aho mugwaye aho mufise intege nke aho ibintu bimeze nabi muratinya kuhemera kumbure kubera yuko haba mwishengero haba hanze y'ishengero muhiri iwanyu no muri education mwaronse mwaronse amamesaje menshi abagiriza abakulpabiliza abatuma urutoki hamara wo kumva umengo novyemera nopfa ugaca uhitamo kutavyemera ubova ngo sava cangwe kabidefande nuwo kwihenda akahakora ngo ariko jewe jame jehe kandi turabishiramo ingufu jehe na ho nandabiharira n'ingufu kandi nkasanga mu guharira n'ingufu na pave na gutsinda umuntu ariko naho ndamutsinze nsinca nkira rero nakubwiye ngo kubwira umusazi ngo agire inyifato y'umunyabwenge ni ibintu biri ture kompike azogerageza kandi n'uwo mudisipurina azobigerageza yambare neza aze mu bantu yambaye kositime ubona ari umushinga ntahe umwicarika aha uvuga uti kwera umugabo wanjye ameze neza kwera umugabo wanjye yarakize umushyire aha ubwo aba akumbure n'iyo ashaka kwihagarika adusahagaruka ahagenewe muri iyi girizegira ngaha wo mudisipurina muga haza kuba ikintu ukime gitira isa kandi nicyo kimenye ikiza cyoroha kirakubita bwa buremere bufuta bwa bugororotse bwose yari yagitse rero natwebwe turi ahantu nka aho tugwaye ugashya usanga ingwano zacu tuzishyira ahatariho reka ndeka ko umusazi none umusazi mushaka ko akora ibintu by'ubwenge byogenda gute gute hakugerageza kumwantre na gukora ibikorwa by'ubwenge byiza umuvuza mu mutwe akize mu mutwe otomatikemo azokora ibikorwa by'umuntu muzima ni siba ikijuju wokibwira ngo ni ibintu by'umunyabwenge ariko iki ikijuju naho wokwibwira ngo ni ibintu by'umunyabwenge cyogerageza bikakiruhisha mu mutwe bikakinanira nticumbi iyo bibva n'iyo bijya ariko hakuno umugiforosa gukora ibintu by'umunyabwenge icyo kijuju gitware kurahura ubwenge kuko nticamenya ubwenge naturerimo ezemo otomatikemo azokora ibintu by'ubwenge yorohewe atakimugoye aribyo yumva bisanzwe kuri we amina amina rero naho na mwebwe ndashaka ngo turirigwa tugwana n'ibintu tugwana n'ibintu tugwana n'ibintu ariko ngira ngo ikibazo si ibyo bikorwa ko urakora ikibazo naho satani yacumise naho satani yivye naho satani yasambuye indani muri wewe naho satani yagedze nabi hakugira kubandanya gukora ibyo bintu bibi rero igikenewe ni uko yesu agira icyo akoze hajya ahantu kugira ngo nihamere neza tu natireremo uzohora ukora ibintu byiza wumva aribyo bikuguye neza bikoroheye abantu barakunda kwikuzayo ahantu Paola yavuze ariko nahongi yandahasura inyenge n'amakosa Paola reka aravuga mu baroma ingende ngo ashaka gukora iciza ngo ikibike ikamutanga imbere hajya ahantu abantu barahihendera ko kuko uhasomye ukahabandanya urabona yuko yari kavuga eta ya kera igihe yamenya ibyagezwe ukuntu yabibona agashaka kubikurikiza ariko bikamunanira ushima bihera kuri iryo capite avuga ngo ewe ndagowe ngo mbega ngo ninda zonkiza uyu mubiri w'ibyaha siko ariko capite igashyikurikira ngo imana ishimwe ku bwa yesu kirisito kubera yuko yesu kirisito ariwo dukiza atubohora atugira neza amina none ndakubaza ikintu kimwe wewe wirabye ukihwihiza ubuzima bwawe ubona ari ibihe bintu bibi byinshi bikorohera gukora uvuga uti ibi nibyo biri natirere iwanje kurusha ibindi ariko rero ndashaka kuvuga kuri yesu n'aba bantu b'intumwa yesu rero ahuye na petero na son frere andre igihe yahura nabo ntibatubwire bari bafise ntibatubwire amafuti yabo ntibatubwire ibyari bibagoye n'ibindi ariko icyo tuzi ijambo ry'imana ritubwira ko bavukiye muri ino si ni abantu kandi uwavukiye ngaha wese arafite ibibazo kanaka murabyumva rero abo bantu yesu ahuye nabo gashya nk'abantu babiri boza ngaha nkahatanga akaruhere igora ndashobora kuvuga ngo aba bantu babiri baravukana kandi bari ko barikorera akazi kabo ka minsi yose yesu arabadze siko yesu ahuye nabo ntiyajengwa babwire ngo jenda umukiza wawubwi ngo wundi umucunguzi siko ngo ndashaka kubabaza ngo eswe muri redi kunkurikira ariko zije ko muzoga iri nyifato nziza zishaka mu mara amaza zishaka mu nyambiko ibara twagendana mube mwiyemeje ko muzoga kwifata gutya na gutya siko Yesu yababwiye none yesu yababwiye ngo mwe muroba ifi wacu ababwira ngo ba abarobyi b'abantu arezi ba abarobyi b'abantu ba ndababaza ba bibagute ajya akakubwira ngo ba ariko ndashaka kuvuga ngo izoherere zarabaye rwose mu butumwa twita ijambo ry'imana aho batubwiye ngo ba ugacumara imyaka uguhana na ba ukagerageza kuba bikanka kuba ukagumuri ugatinda ukihebura ni sipa ndagenda babwirengagwe ibi bijyanye ngo naba ari abantu bagwanye na byo ni murahura n'abantu bakubwira ngo sha ngo jayivuroma ngo na ngo ndagerageza gukizwa ngo ariko ngo byarananiye ngo nshanda biheba none wananiwe ni iki wananiwe no kuba siko wananiwe no kwigira icyo Yesu ashaka kuba ariko ndashaka kuvuga ngo yesu ariyemera yesi ari iyemera ari araza amakapasite yiwe arazi icyo ashoboye rero nta bintu birefuye abasabye avuye ngo we nkurikira gusa ndakwereka kwa kwaje uswikapu nkurikira ndakwereka icyo ndakugira nkurikira ndakwereka jewe icyo ushoboye gukura mu bugingo bwawe ku mbuga urambwira ngo jewe ntunzi iyiyesi wereka jewe ntayapfuye ntayapfutanye ibyaha byanje bimeze cyane ngo mviriza naho byo tukura tukutuku jewe ndakweza ukera nka ukereranashereke ukamubwira ngo mpande areka jewel byarapfuye bimeze gutya na gutya ntakigenda areka jenda umukungugu ntumuke ingumviriza jewel nkura umukene mu mukungugu nkamuduza si ndamushira kuri nilevo y'abantu basanzwe ariko ndamuduza nkamushira hejuru nkamucanika n'abahambaye rero yesu niyo yabahamagaye kuko abaminiye mwebwe yesu yabahamagaye kuko yiyaminiye wewe azi icyo ashoboye gukora mu buzima Amina amina aba bantu rero ntiyababwiye ngo ba ntiyababwiye ngo igire ntiyanababariye ngo nkurikira hamamuce mwigira ariko yababwiye ngo nkurikira ndabagira kuba Amina hamina nkurikira ndabagira kuba rero ndashaka kubabwira ngo nzokugira kuba ya yesu irarengeye amalevo yacu y'ubuporoti siko nzokugira kuba ya yesu irarenga aya yacu w'ubuporoti kuko twebwe bwiye kureba muri aya mashengero wa generale y'abaporoti iyo turi ko turakubwira guhinduka tukubwira kureka gukora ibintu bikoze isoni iri shengero siko tukagusaba gukora kamem ibintu biyi ni nashobora gituma muri mwebwe abamenye kubinyegeza n'abamenye kubihisha biraborohera ngaha bakicara mu bibanza byiza bakiyumva ko ari abantu bazima kuko bize sisiteme y'ingeni babihisha ariko ndashaka kukubwira ngo yesu aguhamagara si ikibazo cyo kugukiza ibyaha gusa kuko igihe yakurema ntabwo warayakuremanye ibyo bigora byose niko na bwo ugugwaye mu mushaha wawe mu buryo umeze ntabyo yakuremanye rero iyo ariko araguhamagara yesu yakuremya uri umuntu w'akamaro yesu yakuremye neza yesu yakuremya uri umuntu la gloire na Dieu Yesu yakuremya uri umuntu petero peteroyorengana igitutu uciwe kigakiza abantu yesu yakuremye uri itangaza ni nashobora gutuma kenshi bibagora iyo turababwira ngo mwaremwe mu buryo bwiza bw’igitangaza mu buryo buri sipesiyare muri sipesiyare kenshi birabagora kuko mwiyaba ukavuga uti ariko ukavuga ibyo atazi kuko ntazi biri mu mpisho jewe ndumucafu ariko ndashaka kukubwira ngo oya ukuri ni uko waremwe neza kandi ni uko wononekaye ariko ni uko wahamagariwe kujya mu biganza by'umuntu ashobora kukubwira uko yari yarakuremye amina rero ndashaka ngo aho mento y'esu arakora igikorwa cy'uko ukuvura aho urwaye reka nakubwire amabwirizwa y'imana aratubwira ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda aradusaba gutanga urukundo n'esipa none ndakubaze nimba mu buryo wasambuwe atarukundugira ronde wotanga urukundo ukuyehe atarukundo ufise muri wewe. we uzokwa mugerageza icyo kintu ariko icyo conye ntushoboye gukora ushoboye kureba abantu bafise urukundo ibyo barakora ugaca ubigana nawe ugakora ibikorwa by'urukundo ariko ukabikora atarukundo ufise muri wewe. bisigura ko ibyo wowe uri kurakora ni ubusa ijerekera ijya mu gihe ngo idaho ugurisha ibyawe byose ukabihabora ugatanga umuriro ngo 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 atarukundo ngo byose ni bisigura ngo si kibazo cy'ibikorwa

ubuzima bwabo bwose baguhana bagerageza kujya hejuru rero babwiye ngo nshya bugufi bacabuga bati barampamvire ubuhoho ndahedze n'imvura itarikorokere ako kuko ategeza kugwana kugira ngo hejuru kuko aratinya kujya munsi kuko aciye bugufi aca buri zo guhemba ariko rero yesu abwira petero na ndereye bidahagaze kuri bo n'amakapasite yabo bihagaze kuri we n'amakapasite yiwe ngo nkurikira ndakugira kuba usomye mu ijambo ry'imana ejo neko ndasoma ndondera nshasanga aba bagabo babiri bavuga ngo mbeba abapagani aho ariko bari ko barabavuga ko ku buzima bwabo bavuga kumwe ari we mukuru wa christianisme oriental uwundi wa christianisme occidentale donk bemerwa nk'ukoumengo ni batanguje amashengero kana ari bo bafondateur ugiye gusoma ubuzima bwabo nabantu bazungurutse nako ndasoma nk'uyu yitwa ndereya nabantu bazungurutse bakweretsa ibisagara bazungurutsemwe bavuga ubutumwa bwiza kandi bavuga ngo bose bishwe co kimwe uravyumva nabantu bazungurutse bavuga ubutumwa bwiza bakoze ibitangaza ni bo wumva justemu ijambo ry'imana yivuga ngo bariko bararengana abantu barazana abarwayi bakabashira mu nzira kubera yuko ngo bariko bararengana igitutu cabo kigaca ku murwayi umurwayi yarakira ba petero wumva ku munsi wa pantekote igihe impwemu yaramanuka niwe muntu yahagurutse agatangura kuvuga ijambo ari mu bateme ba mbere babona ingene yesu donk babonye ko yesu yazutse ari mu bantu yesu yiyeretse ni kuvuga ngo ils sont devenu abantu bahatari bakoze ivya hatari babaye influent bahinduye ubuzima bw'abantu benshi bafashije abantu benshi ni ukuvuga ngo barahinduye amateka baragize impakite mu bibanza byose barimo babaye by'ukuri abantu bahatari bisigura ngo yesu ntiyababeshe igihe yabahamagara by'ukuri yari afise umugambi kandi hejuru y'uko yari awufise yari afise na kapasite zo kugira ane zo kubahindura amina Amina ariko ni uko gabenediata ikintu gikomeye dusha twibaza ngaha wumva umwe ngo oke yesu sawa ndabyemeye none nkorike ubu bizanye akubwira ikintu kimwe yesu yavuze ngo nkurikira kandi ngendanwa kubwire ngo yesu ntiyavuze ngo ndagukurikira hamanda kugire kuba siko bisigura ngo si ibyawe si amayide yawe urabyumva cyo kimwe nka petero turabona nka burahamu imbani imubwira ngo ingo sohoka va mu muryango wanyu va mu gihugu ucanyu ndva mu nzu kwa so tugende ndagutwaraho inzu yo guhezagirira rero ndashaka kuvuga ngo abantu bose mu nzu yo muri bibiliya babahinze bafite ibintu bikomeye bashyitse ko ndashaka kuvuga ngo nta kindi gikorwa ntobabwira gikomeye kiruta yuko bahisemo gukurikira imana mu buzima bwabo mwabyubise ubu si ndikunda babwira amabwirizwa ariko ndikunda ndababwira gukurikira yesu ndiko ndababwira gukurikira yesu kuko nzi ngo hariho amakapasite hariho ubushobozi bubamwo buhinze noneho ntabaze ikintu ukebwa bene data umwe wese muri mwebwe araza aho yononekaye n'ingeni yononekaye nese uba none ndashaka kubaza hari uwabanje kukubaza avi yawe imbere y'uko wononekara barakubagira icyo ubyibazako ngo tugira tukonone kandi ntitwakonoranguzo twabononekara gutya hari uwo babagije muri mwebwe none ntimwisanze muri iyi si mwabaye mwo iyi si mubyabashije muri ino si byarangwa bagize kumera uko mu meza none kuyo ki mwibaza ngo hari ubuhinga bwe mu fise yo kuvugururiza ibyo bintu mu buryo bwa nyonaturela ariko ndashaka kubwira ngo nimba kuba mu isi byaraguhaye konone gutyo gerageza ube muri perezida ya yesu nayo urabe amakapasitifice yo guhindura ubuzima bwawe ukundi neza abakizwa ndashaka kubona ngo ikintu kibagoye ikintu kibakoroze ndashobora ngo abakizwa hari abantu benshi ngaha dore tubiganira n'abandi bantu hari abantu benshi ngaha bari mu ishengero ariko ndashobora kubabwira ngo nk'iyo turi ko turiyumvira ngo life center irimo abantu bangana gutya rero akenshi ndakunda kwibaza nonega mpano hari abantu bangana kugira none bya kweyri kweyri abakijijwe muri bajya bya kweyri kweyri baba bangana gute utu turi ko turiho amapurusataza ushobora kubasanga avampurusaka mpano bakijijwe mpano abandi bashobora kubabwira ngo si ibintu byo guharura ibikogwa ngo yango bakora ibica bakora ibi oya ariko ushobora kubabwira ngo ijambo ry'imana ritubwira ngo imana yacu ni mpemu rero ngo n'abayisenga bayisenga mu mpemu rero imana yacu tugira horasiyo mu buryo buri supihituweli oho hariyo abantu benshi bari nga mu isengero bicaye aha ariko ngo ibintu biri supihituweli si byabo ngo n'iyo tuvuze biri mu byituku utari koko bamenyereye kubikoresha mu binyoma bitari byo ariko hari abantu bari nga kubwira ngo

urumva rero wewe muri ivyo bintu vyose avuze siko ugaca wibaza uti petero nandereyaasi ivyo bavuze petero nandereya avuga ngo yesu twahuye turi ku kazi kuroba hama yatubwiye ngo nkurikira hama twaramukurikiye muri uko kumukurikira bamukurikiye mu buzima bwamisi yose busanzwe baramukurikiye kandi hari igihe vyashika akamubaza ngo nonega yesu were ko twahebya ibyacu byose tukagukurikira tuziho kunguka iki mukiye kure aba peterosi ibintu yigize ashusha yarashuha bipfuye bigapfa siko yaravuga ngo yesu jewe wowe naho byose bagupfana nawe abageze kumwihakana teka jenitwari turi kumesindana munsi erega nico data mwemure muratinya kuba bo muri kandi mutinya kuba wo muri kuri aya mwiza ngo bajya abantu bo muri bibiri ngo n'abahatari kubarusha ariko nashaka gupereziza nta kintu na kimwe bajya abantu babarusha ijambo ryimana ruba ngo eri yari umuntu nkawe ebyiri bakubwiye ngo nkawe bivuga ngo nawe yarafite amadefu, nawe yari yarasambuwe nawe yarafite aho yononeka nawe yari akeneye kugendana n'imana kugendana n'imana kwiwe kuba muhaye gukora ibintu by'ahatari ariko la ni eswe mwebwe muri mwebwe muri ngaha mu ishengero niitwa bapolisi ni bangahe bagendana n'imana jene turatuganira n'abantu nkumva ko arakubwira ibintu byose ubuzima bwiwe nakoze ibi nagize ibi nafobase twaganiriye n'umuntu bagize ikibazo n'uwo bubakanye arabwira ati ibi bintu gadeni ndabivuyemo dutangora kubiganira ko nshangira imana nshanda byibuka ntigende bazayiko igihe wagirugere mariage narakubajije ko wumva ko mu mutima

ngo ugacumbwire ngo ni sipirituweli none umugore ngo ananiye niko se aganje ariko na mubwira ntubwiza ko bwikintu kimwe we wambariye umugore wawe ntakugirira wabivuze urabivuga neza urambariye akandi ndabyumva kandi n'ukuri n'ibara birateye ubwoba niha wambariye pozisiyo yawe narashavuye naratsitaye nagize gute na gute sawa ni muganga isitore yagarukiye ngaho none woweje sudatusila yesu arihe muri ibyo byose none kwe kutambarira ngo ngo byari bimeze ngo yesu ngo acambwira ngo ihangane ntusure ku mwishyura ngaho kwe kutambwira ngo byari bimeze ukungo yesu acambarira ngo mubwire guto nta mubyo wambariye byose nta yesu acamwa none niryo yababwiye ngo agakiza n'ibi biryo byo ngaha pliz si ibyo ibi n'amafuti nabwiye bizobanani niza ntacu mu z'ubushobozi ntacu mu z'ubushikako ntuzofate acumu mvuye mbaba mbarira ariko abantu batwaye baribaza ngo none kwakira yesu byari ibi kuko ubuzima bw'uyu muntu atacu bwamaze ariko si uko yesu atarashoboye kuko Yesu wigeze ugendanwa mu buzima bwawe kuko aba bantu nta kindi kintu yabasabye yababwiye ngo nkurikira kandi uyu muntu ababwiye ngo nkurikira mwumvega bene data aba bantu ntibabasuzuma bwabo abantu bose b'iyo zabo ntibari bose ibyo baha agaciro n'ibyo bemera n'imigambi n'ibintu byabo ariko yesi abasabye ngo nkurikira umenya ngo yesi atanguye kukwitwarira muviwe ngo tugende ngo hariya ngo kuri plage ngiye kuvuga ubutumwa angana na ibyo bintu bikuruha ntwaramwo nateza kugira idiri y’amahera kuko twari dukeneye ikimuhira hagacagera ahantu uvutse none ndamukurikire nshya nk'indamu ikawusha ndamubwire ngendanzo gusanga imbere rero ndashaka kuvuga ngo abantu benshi muri mwebwe muri aba porotye ariko nganda babwikiriwe nka benedata nta kintu do sipesiyare mubwira ko baba abaporoti ku mbuga warabibukiye mwo siko angana bwengura umuporoti ni bisanzwe n'abakatolika barabaho nabo bameze neza ni bisanzwe n'abamizirimu barabaho ni bisanzwe n'abajehova barabaho ni bisanzwe rero uri mu idini rimwe muri aya madini abaho ngaha ku isi nta kintu na kimwe cya hatari wagize ntuzo mu ijuru kubera usengera ngaha ntuzo iki kubera nta na kimwe n'izo bituma yesu hari abantu azabwira ngo mwirazuba raha mu maso ntazo nabavugisha adobara mu maso ntabwo nzi ngo bwishukuri turazinanye we wenyine nzu ukubita ikorosi kuko yesu si ibi by'ubuporoti yesu akubwira ngo nkurikira nimba ari ikintu cya mbere nabonye gitangura gukorogana mu gakiza gukurikira yesu agukubitisha ikorosi udashaka gusa naho jaharageze igihe ntangura no kugira ubwoba bwo kwiyangaja mu bintu byinshi kuko nasanze ndabishoramo umutwe agaca ndana porogaramu ziwe mu nyuma nkaca angira ikibazo c'uku ngene nkosho nabantu abantu nkaca ngo wewe warindire yihangane arantahura mugabe so yaraambwira ati deni jewe je nta muntu ntatahura numwicanye n'uwugire iki ndamutahura rero ndagutahura kandi ushima ndagutahura ndakurindira kandi ukunda kurindira niko uzombara imyaka mirongo ine uzunguruka mu bugaragwa jenda afise umwanya we ntawo ufise hazongera ko ku isi udashitse ku byo nagusezeraniye atari ukubera bitahari atari ukubera ntashoboye ariko ari ukubera uga umutakaza umwanya munini ugenda goshe na duwate ahantu hadakenewe uba urakugendera mu byo jengikoni akubwira pasitori wacu david ndaruhutse ujya yitabye imana niwe yatubwiye akajambo karangiyohe yatubwiye ngo ngo abakirisitu benshi ngo bameze nk'imbuga z'ikizungu wemba y'ikizungu ngo ishobora kuvana na paturo ngaha ngo bagiye a en kirometro siko ahantu h'ikirometero kimwe Ari ngo imbwa y'ikizungu bariko baragenda iguma yera uko ahajya igasubira ikagaruka igasubira ikiruka ahajya ngo ngombwa ngo ahantu h'ikirometero kimwe imbwa ihagira ibirometero icumi kubera iguma yera uko ahajya ikagaruka ngo rero ngo abakirisitu benshi ngo babize nk'imbwa z'ikizungu barabwira yesu ngo yesu nka patira do jodwi ndemeye kujyana nawe wumva iri ibyo ushaka oke yeza bavuga ngo oke turagiye ngo ngiye ndagarutse nke yesu tugenda yesu nawe akarindira mugasura mu kavata deyi aho wubatse ngo mugiye hajya ariko muzosheka hagati akubwire ngo dezore iminsi yawe yo kuba ku isi iraheze yesu wari hasezeraniye ntabonye amasezerano noneho urabesha si mbesha ni wewe sinagufata ku nguvu nshingera na nawe wewe ijambo ry'imana ritubwira ngo nimwemere murungogwe na mpemu w'imana onburefu iyo urangaje poteti mudahora mwumva nticyisigura none ubuzima bwawe bite ugendana n'imana gute hari umuntu ndabyenshi ndatswe nka ko nibutse ngendanamavuga ko biri kompilike kuko kenshi tubibwamwo kuko biri compilike jisitemu biri compilike ko hari n'igihe wibaza ngo yambwiye ngo ngirike ugaca ugenda kukigira ugasanga sikwata kabatiza hasi harugamanaga jesi ishobora kubakira ubuzima bwanjye ku bintu bitari suri hari igihe nswata n'igenda giriki ibi bintu by'inkwemu turahejeje ibyo idini ndakwemerera inzu biguma mwonzo njya gusenga nzu kubura mu nsengero nzora irimba ariko ibyo kumva no kumvira ijwi ryawe ibinda bihejeje ariko ngwino nakubwire ngo ibyo nibyo byonyine bifite kapasite yo gutransifoma ubuzima bwawe kandi ubuzima bwawe butabaye transforme ntuzopfa uhesheje imana icubahiro mu buzima bwawe amina reka nababwire ikindi kintu nababwire ngo satani ngo ntabasambura pahazaha siko oke nababwiye ngo sata ni ntabasambura paha zawe ntagenda kubwire ngo udahinguwe n'imana ntuzopfa ubaye ejo mu buzima bwawe aha abantu benshi bicaye basenga basaba imana ibyo yohindura ku isi ibyo yohindura mu miryango yabo ibyo yohindura mu gihugu n'ibyo yohindura aho nganda kubwira ikintu kimwe naho yohindura ibyo uri kurayisaba byose uzakoma wumva umerewe nabi kuko ibikubabaza n'ibikuremera si biriko biraba isi ibikubabaza n'ibikuremera ni wewe ntusambutse n'ingene wo none kuko hari umuntu ariko araviva ibirenze ibyo wori kuraviva ngo abo akurusha amahoro n’umunezero mu buryo budasanzwe iki kintu wese yavuzegaga benedatanga ndababwire ngo jenny baza yuko tuzoja mu ijuru mw'ijuru numugisha ukomeye ariko ntiyaza kumugisha wa kabiri ukomeye ushobora kudushyikira mu buzima bwacu ni ukugirwa kuba kuko ndashaka kubabwira ngo iki kintu Yesu yavuze ntigiherera mu bintu by'ibyaha gusa ariko nshaka kuvuga ngo kugira ijambo ry'impanuka rivuga ngo bamwe muri mwebwe n'abagize amatwi abandi ndabagira ukuboko abandi ndabagira ukuguru abandi ndabagira patirine n'ibindi byose siko ndashaka kubabwira ngo ntiwaremwe pahazaha ico uri giterereza kugira akamaro umubiri wose ariko Satani uburyo yakononye nawe burakunyige icuri kandi wewe biragoye kubyitorera wenyine ariko ndashaka kubaho ngo kugendana n'imana kwa kangahe naragize narakwigije imyaka vincent na gahunda ya tumutwe nzi donkenshanu ushaje haca yambaza ngo yamavuka yamavukanye ndetse n'avuse ubwa kabiri mwemuzanye uraharura ibya mbere ye narabihebye nkibiharura kwa kangahe narakwije imyaka vanisank nk'ibyicwa nshyandibuka yuko umunsi nakizwa narakajiniyoro nkabajya jiniyoro umunsi nakizwa ku mugoroba yari risambi ku mugoroba nari rifi si umunsi mukuru munini uri oruganize natumi yari ya ya mariage y'abantu b’inshuti bagira vincenti kondo mariage iyo vincenti kondo mariage yari yabereye ahantu muri jaride nini cyane rwose bagize bimwe by'amatara yanditse vincenti hariya cyari ikintu kinini rwose kandi jewe uwo munsi naratinye n'ukwakira yesu narezise gato kuko narakekeranya ko bakizwa bakumva ko nk'ijiri bavangwira singe muri irya fete ariko umusire we ndetse idagukizwa reka ndabacishirize ngo umusire ndetse gukizwa mu bintu nagwanye nabyo ndi mu ntebe gufata desisiyo mu bintu nagwanye nabyo naguma nibuka umugore umwe w'umukizwa nkoreshe iyi terime ashishwe w'umushishwisita nkaba mvuga nk'imana agenda ashaka kukwakira kuko imbere yaho na yo mu bakizwa bakavuga ibintu byinshi mwenda nashakaga ngo abintu byatatwara turakuze neswa ntitukire abana kera baratubwira ngo perinower arabaho mukabyemera n'eswa rero hari abantu n'imana bakiyifata nka perinower bababwira ngo imana irabaho baca barabyemera n'ubumwe mwabyemera igute none mwe umuntu ngo urumva ngo bijya byababizirima ngo si byo ngo nabijya ngo si byo ngo ibibyacu ngo nibyo kandi ngo utagize ibi ngo ntuzoge amwijuru ugace ubikurikira none ubikurikiye kubera wemeye uyu yabikubwiye

mugana ntiwomhora ko ntumbirije abantu kuko aba bavuga ibi aba bakuyemo bikira mariya bajya bamushyizemo aba bashyizemo uyu jenoside ndavuga bya kweri rero muri iyo minsi ndagira utu egisipo cyangwa se duke no kubona imana ya kweri mu buzima bwa jenoside iyo mubakizwa nabwo nti nta kuntu bavuga imana ngo ni ya rero icyo gihe ndagira utwo tuegisipo cyangwa se kandi ndabona udutangaza twinshi hamara uwo munsi ndibuka ko nari mu ishuri nkaca numva muri murije wahajya akantu

gusa tuba tujya kuburyo ngo umunezero wanyu umenye n'abantu bose aba ashobora kuba umuntu yamashishwe ukiyazanye ntacu wononyi urabujije abantu gukizwa rero uwo munsi e n'ibyo kuko ijambo ry'imari rivango ngo mubyangombwa byawe mubihaye mubugwa neza n'eswa none abantu mwamamushishwe iya porobereme kuko ariko pawa gushishwa ni rezo yitaye y'ingene wonone mugabo none yesu nawe ntabyakora byo tumubihinduke

hamakaye ndabwira Yesu unyesu jenoside uri kwa gatandatu ndakwakira umutima wanjye arakine jiba ubuzima bw'abakizwa sinzi nge niba bubaho rero ntuvume ngo ndakwakira ikwa gatandatu mbwo ibintu byo guhera landi ntumbaze ku mbure ni muri iyi wikendi sava ariko nintapfa nkabanda nyakubaho landi ntacunda gu poromese wowe uzi wowe ubingirije ntabyo ntushobora kumbe njyarisengesho ry'uguhishurirwa ntabitsa amina uwo Yesu uranda amwakira umunsi mukuru narawo ubwiyemo agaca nyere kudutangaza

weeo ntiwakijijwendamubaza <laughs> eh, nikubera iki acambwira uundi mugenzi ita n yigihe yasooka yakijijwe ng yarashishwe ngo vyaramubihiye arikokubona umeze ben vyerekana ko utakijijwe <laughs> <laughs> ega nanje nicaye muri yo bwate ntangura kwiyumvira ntangura kubaza yesu kuko gabene data nababariye vyose ni istware yawe na yesu nimba nta kintu kihariwe na yesu kazi yako nta bintu urimo uri kuriyenda jya bimbariye ntabwo urakubaza yesu nicaye muri iyo buwate naga nkino n'agahezi ubwira umbwira ko hahani nakubwira ngo winjire ntiwinjiye kuko jenora rumenye ngo si waguma ubisabaye nakwemereye winjire ntiwinjiye mugasinzi ko nababeshacanumva muri jewe ujya bikubwira nkandi kari umupagane egarara cyane ejakumurondera mu bantu benshi ariko aratambarira kumurondera ni ngwahana ntabwo bizi ni ntakijijwe ni kandi we ntabyozi kugura umupagane ni mugabo ni yesu ni amwakiriya nvuye ngo urabona urumva uwo yesu ureba duca turagendana ndashaka kubabwira ngo mu kugendana na na yesu kwanje kumbure hajya yesu hari ikintu cyiza yabuze abon ngo yabwire abafarisi yayo ngo benies yabivuze nabyo nziwe yavuze ngo nimba ari iwe yavuze ngo abasuma n'abatoza kore ubuzima batanga kwinjira mu bwambi bw'imana urazi ko ituma yavuze iryo jambo kuko hari abantu baba bari mu madefo ari clare na sosiyete ibakasa rumva umuntu wese wabaye ngombwa yabivuye ngo na she taniyonzere havanguga ati ekana jewe urandegereye rero iyo baje kwa yesu hariho shapitire badacamo mwe bwe muca kuko mwe muza mbu kiri muri bya boye kurutse ntakibazo ushaka ko tubigenza gute ngororoke eee saba ndashobora kugororoka jenoside nari nzwe neza namwe nzi umuntu ameze gutya mwe mubanza kugerageza mukarindagugura imyaka yo kugerageza mukayobegwa mugatsinda mukabitorayo katacu mushoboye salo ye ariko bajya iyo shapitire ntayo bacamo barabizi ko atavuye bashoboye davanse badakwa esi ngo hehe we wenyine bikore jenoside ntarakizwa nari ashifo ntakubunga ngo nari umuntu atari uwo ari rero avanataje byangiriye ni ukuvuga ngo narabesha abantu nibwira uwo ntari avanataje byangiriye umunsi nakira yesu wamenywe na bwe ni yesu bizamubwiye urabizi ko bimesha abantu bose nizewe ko utinjiye muri lisite y'abantu nzu gukomeza kubesha basi wewe tuzubwire ibya kweyri kweyri plizi rero byaramfashije kuko byamuhaye ubushobozi bwo kurwanya no kunesha abakizwa

barananyagiriza ngo abantu baza kumbwira ibibazo byabo hari ugeretse kumbwira iryo jambo ngo reka babe bajya ba nke bose ngo baza kukubwira ibyabo ngo kuko ngo bazi ko ukina n'icaha ngororoshe icaha kuko jen asa n'utabikomeza iby'ibyaha hakoraga ntabwira yuko yesu yari aminzu yesu yari atransfomu yesu yangize angizeneza handitse ino jele ese warangageze igenda mbuganiye se ubu naho wowe upfa tukajya kuguhamba ni kuri simetiere jene ushyira ku ishungwe nkabuganye igira amahoro ibyo wahoreye ntibyitse nshaka kukubwira ngo priorite si uko mpinduka uko wewe udashima ariko jere gajende ndibeshe nshaka kubabwira ngo wowe pihashenda bibabwire gute basi umuntu abahora imwe n'eswa none mbahore imwe ubuzima bwagenda bubahe mwebwe yaba ari kabiri ntubaha bumwe siko bero rimwe nashaka yesu wewe jewe mbe satiswe kandi ndisatiswe bibiri si itama ngo satisweho mbose mbose ntabyarabuze jose uri satiswe kandi ntamubwira ni ntimbu jyere kumpindura nimbu jyere kumpa amahoro nimbu jyere kumpa umunezero ubyobe bikore nanjye nzu guha amanota hama Yesu ubigeze kumbwira ngo umugabo ntunyi mu mwanya kugira ngo umuntu umuco uza akumvira ngo ntacu nkora kandi ari we utanga umwanya wo kubana nawe ngo ndaguhindurire gutransfomu kumana nanjye mu mwanya wawe ndekana bikore uko jenda byumva apana uko ubishaka siko urabe ko resita utabyoshyi amina norega bene ndatajyene nawe abyoshye iko abakandasi ubunyenge mpangu rapfuye siko none naho loja mu ijoro ubunyene siko none sinarose ukaziwe guhagarara imbere y'abantu bangana gutya nka bugirayeso ndafite ibyo nakotse ariko nganda nabwire ko n'ibigena bipinga n'uvu mpenge ibintu by'imbere ntabyo nkunda kuko jenumvwengo sinashakagurira kone esanse n'abapasiteri arushaka kubabwira ngo mu manyama yange yose mu byo nanka no mu byo nagwana na byo kimwe numva ko ntafite durayo ukwanka numva ntafite durayo ukwankira yesuko ndamukurikira nkagendana nawe kuko yesu iyo mwemeye ngo mujyane nawe murazamuca mwihendera aha yesu tugatujyaneye ngo rero ndakwereka kubera ko tugenda urabona ibi byarananiye kuva kera niba iyo iyo iyawe ugacugana nawe ntoya ntiyakubwiye ngo ndagukurikira ndakugire kuba yakubwiye ngo nkurikira ndakugire kuba rero kenshi birateye ubwoba si tuvu birateye isoni de kuko ibintu ntagutwaramo uba ubonye umwe ngo ntibijyanye na keya riteye ibintu muri kumurabaho bega abantu benshi agacabati ahaha ibintu nta wubye hari abantu baba bapereferaga ukizwa ariko bagumara abashinga nk'aho icyubahiro cyabo bakigumana ariko nimba usengera nk'aho uri minisire umunsi mpanayo turi kubwira ngo uri minisire wowe guseka umuhamagaro wo kujya kwigisha abana ugacapangumana ngo ni icubahiro cyane ngo ni ingene baba banyeshereka hahandi gute hagede ibya abana nzoce mpaguruka hakabona Minisitiri muzima y'abajya mu bana aha paul tivi z'isigura urahanse kumukurikira ndashaka kubona gukurikira na exe kwise dutegereza gukurikira yesu muzirongo wa minsi yose kandi ndashaka iyo uri kuramukurikira usomye mu bubahirwe gute igitabo cya kabiri cya bikorine siko igice cya gatatu umurongo wa cumi n'umunani siko havuga reka ndahabasomere gatoya ndangiza siko haravuga ngo tweho twese ko tutitwikiriye mu maso tukerekana nk'iciro rubwiza bw'imana turahinduka tugashushanywa n'iyo shusho tukava mu bwiza tuja mu bundi nk'abahindugwa n'umwami ari we mpemu abantu bakunda kubwirwa yivetse ngo tuva mu bwiza tuja mu bundi kandi ashaka kuba muvuga ngo tuva mu bwiza mu bundi mwivuga ku mahera ngo tuva mu bwiza tuja mu bundi umve iyi ngo tugenda duhindurwa tukava mu bwiza tujya mu bundi setagira yuko jengendana n'uwo muti witwa yesu jenda konsoma uyu muti ko tugerwa witwa yesu kandi nabwo ikindi kintu bihendaga nk'abantu biba byaje kubera ngo bize bibiliya abandi ashobora kuba ngo ibi wize muri bibiliya ni abantu bagendanye na yesu wowe wigaga ubuzima bwabo ariko niba bakubwiye ngo uce amaso yawe kuri ibyo gusa ariko bakubwiye ngo bisome kugira nawe utange uru rugendana na yesu hari abantu minsi yosebaje ivyimana kugirango pawulo na naka ukarindira ko umusi umwe kubwira wewe mbwira wewe mbwira esperience uri personel mbwira relation yawe na yesu ukabura rien kubera iki ari mu giporoti no mu vyo bamwigishije gusa ariko ibi twabonye ni kugendana n'imana ico vyakoze mu buzima bwabo kugira ngo natwe twemere kugendana n'imana ubwo bushobozi bukorera mem shoze mu buzima bwacu tubabaha atari muri domeni zacu uko twese ntituzobabe abapawuro n'abande ariko duzoboka inabasikete ariko mu buryo bwizewe henshi imana icubahiro abantu baze kuri yesu kubera wewe niba urabona umubasikete rameze gutya ndashobora kuba mvuga ngo ntibiriya bwije guca muri za nzira ariko we duvu wangahe isiponsabirite yawe ni ukwemerera kugendana na yesu mu buzima bwa minsi yose guhera nandi gushaka kangahe yesu arafite icyo avuga ku buzima bwawe kandi dushobora guhaguruka ugahe agaciro ibintu byose isi ivuga kuri wewe ariko ukareka guha agaciro icyo yose ikaravuga ku buzima b ni byiza kuza ku kazi ni byiza kubwiririka iyo uragenderaga ngo nta na kimwe kiyiza imbere yo kumva no kumvira icyo wese akubwirwa amina amina rero ndahenjije n'ababwira itangazo ngo ikintu conyene kimwe gusa gifite ububasha bwo gutransfowa mu buzima bwawe kikakugira uw'imana yari yarakuremeye kuba ni kukurikira yesu amina Yesu ibisigaye byose urihumuriza urihenda ugo muri wa twa twa abantu abantu benshi benshi basubiye bamye bafise kameze umuri waundinibantu beshiob bafisehi ubsanzemzz nbiubisanze kfise inzigo bamugirye ibi nibi mufise resultat y'ibintu mwabayeho ariko mwatangura kugendana na yesu tuzova ngo yaraciye muri ibi yagize ibi arik nta kibaza arahura naco mu buzima kuko kugendana na yesu byara Kristo y'ubuzima bwiwe bimugira umuco bimugira guhny wise amina amina bamuhaguruke dusenga impano muri azi ni ikintu kimwe mu bintu bikompilika abantu tubabwiyongerana na yesu abantu nibashaka ibintu ngo ntibifatitse si foromire apulisi a egare be ariko dezole nta yindi nzira imana yabaciriye ni ibyo nkengero twamwe tuhavuga muri agitedi apoto paul abwira abantu ngo kuko imana ngo yashatse ko ngo yaremye abantu ngo ibashira ku isi ngo ibagirane akarimbika aho baba ngo ishaka ko bose bayirondera ngo umengo bari ko baratatona ngo kandi iri hafi yabo ibi bintu wa mu menyo uri kuratatona nugamana wabivuze ntubivuze ariko abakomeza kurondera byaba bigenda neza amenyo muhagaze mbere y'inzira ukaregizamini nasombera fapasi kuri fesibuke nawe ntakibuka neza

ngo na ndakubwira yuko ruzobuje nonega mpamvu ntabwo wambwiye ngo na rusunike irike nakubwiye urusunike minsi yose kuko kuri uko gusunika yari siporo yari egisesisi fizike kandi byaraguhaye kugira umubiri mwiza none ashaka kubabwira ngo iby'impande babwira gukora bikore naho mutabyumva nabo mubona umenye ngo ntibyagutishije kuco mwari mwibatse ariko wewe kujya mariya ababwiye ngo ica ababwira coshi ngo ikore kuno mwumvirize ica kubwira coshi ngo ikore naho wowe oswata naho wowe ugirike ngo uzotinde ukure umenye gutambuka amenyo so ndashaka arongo ugira isengesho ryawe uriyi si urazi kangaho agacirimana urazi kangaho yinegereje urazi kangaho utayiyumvira urazi kangaho yihitana ushaka ibyo ikora gusa urazi kangaho ushaka kuyimanipira ariko wowe utemerewe kukubwira ariko numva umwe ngo bwira aho ngajuma yawe siko reka ndabasababu ndashaka namba hari abantu bavuga ati “jewe” ndashaka guhonubera angajima yanjye yo gukurikira yesu nahora ndabikora harimo negirijansi nahora ndabikora ntabihe umwete ukwiye nahora ndabikora nhekeranye ariko bati guhera uno munsi ndemeye ndiyemeje nimba hari uwo muntu afashe iyo ngajima afashe iyo desizo reka namusabe atsengahe imbere dusengere hamwe umuntu yumva muri we ko agize iyo agize desizo ava ngo yesu kumburende abinegereje ku mbure ndabishyiramo negirijanse ku mbure ndabihagaciro gakwiye ku mbure ndahagaciro abana banje kurusha uko ndabihagaciro byo byo ku mbure ndahagaciro amahera kurusha uko byenda bihagaciro ku mbura umweyengo nkurikira nka nshando nkakiriya wenshi ndaguheba akamwete ati mani nshaka kwiyangaje siko aze ngaho imbere kandi nkakujyane asenze umunsi unyizwa umubwire Yesu utamubeshya umubwiza ukuri siko nk'utarigera ahura na yesu sinaguha amagara uko ariko numva umengo ukaba uvugutireho shananje yesu ntawe nzi cyangwa se indi suri kwabaho cyangwa se indi suri ukaruhakweri naziko benshi bakunda kugira isoni profita muri aba bantu benshi winjire uti yesu nkiyereke ndagukurikire nkiyihishurire nange ngurikire uwo nzu nzovuge nk'intumwa ngo twakoze ku byo tuzi tuvuge ibyo tuzi twakoze ko twiboneye reka za umuntu wese aduzirwa se ngo imana hariya yesu ndagushima ko uri mwiza yesu ndagushima ko ibi bintu ari wowe atari twe twabitanguye imana yesu ndagushima ko nka petero na ari we wadusanze aho turi ukaza guhamagara ubuzima bwacu umana yesu ndakwemera yesu ndakwaminiya yesu ndazidokwatiwe kapabwe yesu nta buzima bw'umuntu n'umwe ari ngaha buteye ubwoba nta nta kibandi ntawananiranye uko ariko kose na kumwe mana buteye ubwoba ngaha mana n'ibyo sosiyete ivuga ko bidashoboka n'abo sosiyete bavuga ko ubuhinga bavuga ko badashobora guhinduka mana byabo bidashoboka mana wewe uriyemera yesu uriyemera uravuga ngo ntibaze ntibangurikire ntibaze abarushe n'abaremerewe ndabaruhure yesu ndakwamenya yakuzi guhindura ndakwamenya yakuzi akuze gutransfoma yakuzi kugira umuntu neza kanatsinda n'uwo wamuremye yesu ni ukuri buri mwami mwiza buri mwami ashoboye buri mwami w'inkomezi uri mwami w'imbaba z'iyi yesu rukangwa n'ibyaha nk'uko twebwe abantu dukangwa nabyo byo mwana ntibigukanga kuko uraza aho baguhaye bose mwana yesi abantu bose bari ngaha ijambo ryari tubira ngo nta n'umwe bose nko kubarema warabihweje warabarabyo ubona ni beza ubona na ubona wabaremye neza ubona zose ruri bwawe mu buryo butandukanye mwana mw'izina rya esu ndanse y'uko mwana abana b'igihugu cyacu mwana ndanse ko jenerikasiyo yacu ndanse ko bacika abantu ba burebure atacu ndanse ko bacika abavitime gusa abantu bakubititse gusa mwana reka ngo ubwiza waturemanye turemanya ubwiza wadushizemo dushizemo imana ubwiza mwana bwawe buturiko bugaragare buseruke burengere ibibi byose imana maze dusayangane nk'uko ijambo ryawuri ivuga imana tuw'umuco tub'umunyu nk'uko ijambo ryawuri rivuga imana mwana ndasenge abantu bari ngaha bananiwe kuva kera mwana ndakweretse abakunda kwiyiyagiriza kwikwiripabiriza ndakweretse abakunda kwemera ibyo satana bagiriza byose ndakweretse abatiyemera ndakweretse abazi ko ari ba ruhebwe amana mwana bagumbire muri kano gatondo mwana bereka urukundo rwarutagire akagero mwana muri kano gatondo mwana bereka urukundo wabakunze mwana ukabapfira hariya abanyabyaha we muyeri ashoboza ubwoko bwawe ushoboza inshengereo ryawe mwana ndakwereka abantu bose bari ngaho imbere mwana badesize ibyo bazi badesize ibyo bashaka mwana bashaka kugukurikira bashaka kubana nawe bashaka kugendana nawe mwana ariko mwana mu nkomizi zabo ntabyo bashoboye muri kamere mbere kabo ntabyo bashobora ariko ku bw'ubushobozi bwa mwe mu yera wawe mwana dushobozwa byose na nawe mwana mwana ndasenze ngo ubashoboze ndasenze ngo ubereke amasinya n'ibimenyetso mwana bibatera intege bibakuhaje mwana bibaha kugukurikira bibaha kurusha n'ukure kuri byo bari byose mwana kuko babonye ibyiza bibiruta mwana wakoze kuri mwiza urakoze ko ariwo wadukikije twese urakoze ko ariwo waduhinduye uko tungana twese turi ngaha urakoze ko ariwo dukoresha kandi urakoze kuko si imigambi myiza myinshi ku buzima bwacu ushaka kudukoresha amanaimana nuhabwe icubahiro ntushigwe hejuru muri byose ni mu izina rya esi tuguseze mwana amenimani bahezagire kandi mwe mu yera abashobozi